Hello my friends, nizere ko mumeze neza aho muri hose, nizere ko ibintu biri kugenda neza haba mu buzima busanzwe ndetse no mu rukundo hagati yanyu ndetse n'umwashakanye cyangwa se undi mukundana niyo mutanashakana. Nizere ko inama tubahereza cyangwa se ibindi byigisho ama video yose mugenda mubona bigenda bibaha ikintu kinini mu buzima kandi bibaha impinduka nyinshi cyane nkuko tuba tubyifuza. Ku muntu mushyashya rero, ku muntu usuye channel yacu bwa mbere, ndakubwira ko urakoze cyane kuba utabitekereje. Ntugende rero utabaye umwe mu banyamuryango wacu. Ndagusaba ikintu cyonyine wakora ni ukanda subscribe, ureba aho hasi, ureba hanze subscribe ukande kugira ngo ibindi biganiro byacu byose bizajya bikurikiraho bijye bikugeraho neza. Rero nawe ku bantu basanzwe badukurikirana ndabashimiye cyane, kandi nk'uko musanzwe mubizi turabakunda cyane, kandi ni ibintu by'ingenzi cyane biradufasha cyane cyane nanone ku bantu bandika amakomenti batubwira ibyifuzo byabo cyangwa se uburyo baba babonyemo amavidewo. Ni ibintu bidushimisha cyane, bigatuma n'ubutaha tuzagaruka tuzi ko tuje kubamara inyota cyangwa se kubasubiza ibibazo biba mufite. Ni ikintu kidushimisha cyane. Ku muntu rero wabifuza gusangiza iyi video ku zindi nshuti ziwe, yakanda share ahandi hari hose, yaba kuri WhatsApp, kaba kuri Instagram, kugira ngo nawe bibashe kubageraho. Uyu munsi rero wategura ikiganiro cyiza cyane kivuga itandukaniro riri hagati y'umugabo usiramuye wakebwe cyangwa se umugabo udasiramuye cyangwa utarakebwe. Nk'uko mubizi rero, ibyo ni ibintu biri mu muco nyarwanda kandi ni ibintu badushishikariza gukora bya buri munsi. Songiye kwerekana rero itandukaniro riri hagati y'abo bantu. Ndagusaba rero gukurikirana ikiganiro kuva gitangiye kugera kirangiye, kugira ngo ubone umenye neza itandukaniro hagati y'abantu, kuko ndabizi neza n'abantu benshi bagenda babyibaza. N'abantu benshi bibaza ese bimeze ute, bitandukaniye he, ngese wabikoze ntandukanye n'ubu utarabikoze. So iyo ngiye kubwira itandukaniro riri hagati yabyo kugira ngo umenye neza. So itandukaniro rya mbere rero ngiye guhera ku mugabo, umugabo usiramuye. Umugabo usiramuye burya iyo amaze gusiramurwa, ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina bwa buri kanya buragabanuka. Buragabanuka kuko aba ari umuntu uzi kwifata mu mubiri we, hazamo kwifata iyo bakuyeho kagaho. Gusiramurwa nk'uko mubizi ni ugukuraho agaho kaba kari hejuru ku musozo w'igitsina cy'umugabo. So rero iyo icyo gikorwa kimaze gukorwa, iyo amaze gusiramurwa, ubushake bwo kuba yakora imibonano mpuzabitsina bwa buri kanya buragabanuka, akaba yamenya nyine uko yakikontrola. Kandi ibyo bifasha cyane mu mibanire y'abantu, kuko hari igihe usanga umugabo ari wa mugabo ushaka imibonano mpuzabitsina buri kanya, ari wa mugabo uko abonye umugore yumva bishatse, bigatuma umugore nawe kwihangana imibonano, kuko ntabwo uko ukeneye umugore cyane, kuko twabibonye gukunda igitsina cyane bituma ushaka gutandukana n'uwo muri kumwe, kuko nawe ntabwo ababikunda nkawe. So rero ntabwo ari byiza kuba washaka gukora imibonano mpuzabitsina buri kanya, ntabwo ari ikintu cyiza cyane. Rero gusiramuna birafasha cyane kuba uwo muntu itandukanye afite na wa wundi, ni uko we imibonano mpuzabitsina buri kanya ntabwo iza buri kanya, ahubwo iza gake nyine ku rugero rukwiriye. Ikindi kintu nawe nakubwira, iyo bakuyeho kira kikaragaho kaba kari ku gitsina, uruhu rurakomera, rwa ruhu rusigaye rurakomera. So ruba rufite ubuhanganye rero bwo kuba rwakirinda ibintu runaka. Abatandukanye, urumva itandukaniro riri hagati ya wa wundi n'uwo ngusiramuye, ni uko we uruhu ruba rukomeye, rwa ruhu rworoshye rwa rundi baba barukuyeho. Rero urwo ruhu rukomeye rutuma bishobora bimurinda mu gihe ari kumara imibonano mpuzabitsina, bimurinda ko yakandura indwara zandura mu mibonano mpuzabitsina nyine cyane, harimo na SIDA. Ntago arayandura, nawe ushobora kuyandura ariko ntago yandura ku rugero rwa wa wundi, kuko tuvuge nka 60%, 60% bafite banduye iyo ndwara cyangwa se bisiramuye, ntago bafite amahirwe 30% yo kuba atakandura SIDA mu gihe ari kumara imibonano mpuzabitsina. Mu gihe wa wundi udasiramuye we, ni kenshi cyane ibyo bintu bishobora kumugeraho, ni ku rugero birikubye cyane, byikubye nka kabiri kurusha wa wundi wasiramuye. So urumva rero gusiramurwa ni ikintu cy'ingenzi cyane. Ikindi kintu nanone nakubwira, burya ni isuku y'umubiri, ni isuku y'umubiri, kuko kagabo kaba kari agaho kaba kariho mu gihe atari bagusiramura, kaba kabika imyanda myinshi, rwa ruhu ruba rubika imyanda myinshi. So urumva rero gusiramurwa ni bimwe na byo mu bigize isuku y'igitsina gabo. Urukumva abantu rero baba batandukanye cyane, kuko ahandi hari harimo imyanda, ariko umuntu usiramuye haba hagaragara rwa ruhu rubika imyanda, nta ruba ruriho, nta imyanda yajya. Urumva rero ni bitandukanye. Ikindi kintu nanone, burya mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina, mu gihe bari kubaka umuryango, wa muntu udasiramuye, wa muntu udakebwe, ni umuntu hari igihe ngize igitsina kiwe mu gitsina cy'umugore akababara. So urumva rero aho naho hari bitandukano rikomeye.
kuko azabikora ngegesera ntabashe gukorera umugore wiwe neza mu gihe wa wundi we usiramuye arumva ari ibintu byiwe kandi abikora yumva ameze neza agirira umugore ku ndunduro gusikira none ngumwe kumenya nuko burya ibyo byo gusira mu rugo cyangwa utasira mu rugo ntago bikuraho ingano y'igitsina hoya nta kintu kimwe bihindura ku ngano y'igitsina ndetse nta nubwo bikuraho uburyo ki umuntu akora imibonano mpuzabitsina burya umuntu buri wese abantu bafite ukuntu butandukanye kandi abantu bose basiramuye ntago bameze kimwe ntago bameze kimwe abantu basiramuye baba batandukanye ndetse badasiramuye bose batandukanye kuko nabo babwiye burya buri muntu afite ko aremye buri mugabo igitsina cyo kimeze uburyo butandukanye n'ubwundi hari ufite ikirekire hari ufite ikigufi so rero iyo wakebwe cyangwa se wasiramuwe ntago mwese mumeze kimwe ntago uhinduka wa wundi wundi nta nubwo mukora imibonanompuzabitsina mu buryo bumwe uretse ko haba harimo itandukanye n'utarasiye mu buryo mubikora nk'uko nakubwiye kwigengesera burya we aba ari kugengesera avuga ati ndababara ikindi cyari kumva ububabare mu gihe nyinshi z'imitsina mu gihe wandi wasiramo we yumva ari open akabikora neza kandi yumva atuje naho ngaho haba hari itandukaniro urumva rero ko gusiramurwa ni byiza kurusha kudasiramurwa nubwo hari n'igihe umuntu mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina abagore benshi hari igihe abagore atita ko kuba wamuryohereza ntabwo biterwa n'uko umusiramuye cyangwa se udasiramuye oya uretse ko ushobora kuba amahirwe yo kwandura kuri kunganduza cyangwa se yo kwandura yiyongera iyo utasiramuwe amahirwe yo kwanduza cyangwa se kwandura ariyongera ariko ntabwo bikubiyeho umugore utabukorera neza umugore umukorera igikorwa kandi akagera ku ndunduro so rero urumva ko nta hantu kuri ibyo ngibyo bivuga ngo niba nkora imibonano mpuzabitsina nabi ngo nkabanzisiramuza ngo nzabikora neza oya aho nta tandukaniro ririmo nta n'aho bihuriye urumva hari ukuntu umuntu ashobora kuba anasiramuye kandi atabikora neza ariko kujya gusiramurwa ni ikintu cyiza cyane kandi ni ikintu cy'isuku ku mubiri so ikindi kintu nakubwira rero burya umugabo usiramuye ntago arangiza vuba kurusha udasiramuye arangiza aratinda kuko burya we abazi kwifata mu mutwe we akabwira ati niba nshaka kurangiza mu gihe umugore wanjye agiye kurangiza ariko wa udasiramuye we ntago igitsina cye kiba gishobora gufata intanga kugira ngo abe yatinda ashatse kurangiza ahita arangiza icyo nacyo ni itandukaniro riri hagati y'umugabo usiramuye n'udasiramuye kandi nacyo ni ikintu cy'ingenzi cyane mugomba kwitaho burya mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina ni ngombwa ko wowe n'uwo muri gukorana imibonano mpuzabitsina ugomba kumenya niba agiye kurangiza kugira ngo ubu ni ibyo warangiza so rero urumva iyo urangije mbere ukarangiza mbere watari yarangiza urumva ni ibintu bibangamira kandi ni ibintu bimwica cyane rero gusiramura ni ikintu kigufasha wowe uri umugabo kuba wavuga ati ngewe ngiye kwifata ndarangiza nyuma y'igihe kingana gutyo kandi ukabigeraho ariko burya umuntu udasiramuye biragoye cyane biragoye kuba yakifata akavuga ati ngende arangiza zino saha ni ibintu bitandukanye ikindi kintu rero ugomba kumenya kiri hagati y'itandukaniro ry'umugabo wasiramuye ndetse n'utarasiramuwe burya bimurinda cyane kandi bimufasha kuba afite amahirwe menshi cyane yo kuba atakandura kanseri ndetse ngo anayanduze nk'umugore rero kanseri y'inkondo y'umura ni ibintu burya iyo ari kuba mu mibonano mpuzabitsina n'umugabo usiramuwe aba yumva atekanye kuko hari n'igihe nk'amahirwe make nyine nubwo ari make cyane ku ijana ariko arahari yo kuba ashobora gukorana n'umubare mpuzabitsina n'umugabo usiramuye akaba atakandura indwara zandura mu mibonano mpuzabitsina harimo na sida mu gihe wa wundi we ni gake cyane uzasanga kandi ni gake uzasanga atakwanduje mu gihe wakoze imibonano mpuzabitsina kuko burya cyagiho ni ikintu yinjiza ababara kandi bimujya abangamiwe bigatuma akora imibonano mpuzabitsina nabi so rero urumva ko gusiramurwa ni byo byiza kurusha kudasiramurwa ni ibintu bibiri bitandukanye kandi urumva ko gusiramurwa ni ibintu birinda indwara nyinshi cyane ndetse birimo n'isuku ku mubiri kuko rwa ruhu burya ruba ruri ku mugabo udasiramuye rubikamo mikorobe menshi rubikamo mikorobe nyinshi kandi ntago uba washobora kuvuga ngo bimeze gutya na gutya se ngo ube wazikuramo mu gihe mu by'ukuri utabashije kuba wasiramurwa gusa gusiramurwa rero ni igikorwa cyiza kandi mwese mugomba gukora nk'abagabo bataragikora nubwo benshi bagikoze ariko hari n'abataragikora wumve rero ko igikorwa cyiza cyane kandi kikurinda kwandura indwara nyinshi ndetse no kwanduza indwara nyinshi kandi burya bituma n'umugore akwiyumvamo kandi agukunze burya n'abagore nabo iyo musanze iyo mugiye gukora imibonano agasanga ntusiramuye burya abifata nabi ashobora kutabikubwira ariko abifata nabi kuko burya gusiramurwa ni ikintu cyiza haba ari ukugira isuku ndetse no kwirinda indwara zigiye zitandukanye so rero urabyumvise neza ko ni ikintu cyiza cyane kuba wagenda ugasiramurwa ni ibintu byiza kandi abo bantu babiri ni abantu babiri batandukanye nubwo bidakuraho kuba
ingano y'igitsina cyawe yahinduka cyangwa se ugakuraho kuba imibonano mpuzabitsina uburyo cyo wayikoramo yahinduka ariko mu by'ukuri biragufasha cyane kuko bituma n'umugore wakwiyumvamo kuko ukora imibonano mpuzabitsina neza kandi wumva wisanzuye ndetse uri na proud yabyo hari ukuntu ujya kurema imibonano mpuzabitsina n'umuntu ariko ukumva uri urabangamye bitewe n'ukuntu umeze kuko asubiye umugore nambona ntasiramuye arayifata ute kumva urabangamye bigatuma ariko ukora imibonano mpuzabitsina nabi ariko wa mugabo usiramuye uzi neza ko afite isuku yumva ko n'umugore ari bumwemere kandi akumva ko ari umushimisha so rero ni ikintu cyiza cyane so ibyo rero nane abateguriye ni itandukaniro mu by'ukuri iri hagati y'umugabo usiramuye ndetse n'umugabo udasiramuye abenshi mwatega mu bibibaza mubaza se abo bantu batandukaniye heze ese hari ikintu byungura kuba umuntu yasiramurwa ukabwa umudasiramuye ariko nkubwire ko gusiramurwa burya ni ikintu cyiza cyane kandi ni ikintu ugomba kwitondera kandi kwita kuko burya hari itandukaniro rinini cyane kuri wowe ndetse no ku bandi harimo inyungu kuri wowe biguhereza inyungu zo kubutakandura indwara zisutse ku wundi muntu byoroshye bidakwiye udushobora kuhazandura ko urazandura ariko ni ku rugero ruri hasi cyane ndetse nawe kuba wakanduza undi muntu ni ibintu bidapfa kubaho mu gihe usiramuye rero ndabashimye mwese mwagiye mwakurikiranye mwakurikiranye iki kiganiro cyacu cyiza haba hari ikintu wifuza kumenya cyangwa se hari igitekerezo cyo gutanga comment hasi kugira ngo nzagaruke ndi kugusubiza ibyo kintu nzaba wababashije bye bye ndabakunda cyane nawe uta